Yesu kiri imbere, kiraje, mukitege y'ikirori kidasanzwe. Yego, mwese mwese ku isi yose, ku migabane yose igize isi, inguni enye zose z'isi, politiki idasanzwe iraje. Yego, bavandimwe, turabakiriye hakurya iyo. Yego, turabakiriye hakurya y'inkiko z'u Rwanda mu majyaruguru. Komera bwana Barafinda, perezida nyaperezida. Dukomeranye. Uganda tuguteze yombi, Uganda turakumva kandi turagukunda. Yego. Dutegereje rero igihe cy'amatora. Ese mbaze ikibazo cy'amatsiko? Wakibaza, nta kibazo. Baba barakwemereye impapuro, warazibonye? Dutegereje kuri kandidatire yawe, uzaba uriho ku buryo nta handi tuzahita dukubita igikumwe ari kuri Segikubo Barafinda? Ngaho dusobanurire, nyakubyara. Ni ukuvuga ndacyabyegeranya, ndacyabihiga. Urabizi no batumana n'umutima w'urushishi, n'umutima w'urushishi nzawuhiga. Birumvikana, umusaza w'ukuri, nzajya hose, nzakora ibishoboka byose. Gusa mwabwira Abanyarwanda bari mu Rwanda ko batinyuka bagasinya, bakadusinyira, kugira ngo n'ubundi uwanga gusinya icyamubaho n'ubundi nticyamubuza kumubaho. Bityo rero ibyo bumva ko batinya ngo badapfa, n'ubundi bucya yanze gutanga umusaruro nk'impirimbanyi ngo asige atangiye abandi umusaruro, n'ubundi agenda ntacyo atanze, ntacyo amariye abantu, n'ubundi ntikimubuza kumugorofanya. Bityo rero abantu batinyuke badusinyire hirya no hino, bave mu ntara bajye bumva aho ndi mu karere ngezemo, batinyuke bansinyire. N'aho ngeze ni amahirwe zahabu, nabo batinyuke basinyire, bazane amarangamuntu yabo n'amatelefone, dukande *169#, turebe ko bari kuri lisite y'itora. Hanyuma aho niho dushingira. Noneho ibyo lisite y'itora igaragaze nibyo bashingiraho badusinyira. Bityo rero badusinyire, tukubite tubangura, tugenda tuzenguruka uturere twose, tujye kureba n'ibipapuro byo muri immigration badutumye. Kuwa kabiri ejo nibwo tuzazinduka tujya muri immigration za Kacyiru kugira ngo turebe igisubizo bazaduha cyiza, nicyo twiteze. Hanyuma nituvaho nanone tujye i Kanombe mu kigo cya gisirikare, mu bitaro bikuru bya gisirikare, nanone dushobore gukomeza dosiye yacu iriyo noneho yo kwa muganga, yo kudusuzuma kuva ku gasatsi kugera mu bworo bw'ikirenge. Icyo gihe none ibyo byose nitubyegeranya n'ibindi byemezo bagiye bongeraho bantuma, ibyo byose rero ndaza kubitangaza mu minsi iri imbere, wenda nk'ejo. Ubu turi gukora raporo y'uyu munsi uko byagenze. Ibyo bindi tuzabitangaza ejo uko bizaba bihagaze, nimba tuzaba twabonye ibisubizo bizima byiza, noneho turusheho gutangaza ko bishoboka cyangwa ntibishoboka, birashoboka cyangwa ntibigishobotse, bitewe n'uburyo tubirebere nyuma n'imbere n'iburyo n'ibumoso, hejuru no hasi. Noneho tukareba akihishemo hagati aho, akihishe muri iyo ngoma nyine ya ba mukeba bacu, dushyiremo n'akaboko dushikuza akihishemo, tukereke rubanda. Bityo rero nuko bihagaze. Ariko raporo ni inkazi, abaturage bababibyemo umusiri w'ubwoba, ugasanga ari aho aratinyatinya, ari aho arafanafana, kandi nyamara ikibazo ni ikigugu, azajya kukibona. Amazi yamaze kurenga inkombe. Ese bwana, ikindi kibazo nabaza? Wakibaza. Uzabona akanya? Yego. Unyarukire muri Uganda maze tugukorere campaign kahave. Nje kunyarukirayo bahita basha ubwoba, bavuga byagenda nk'ibya Mnangagwa wo muri Zimbabwe, uko yayikoze mu Bwongereza, yagaruka Robert Mugabe akajya kwicara n'abandi, bahita basha ubwoba muri ubwo buryo rero. Amasinya rwose uzaza uyiteguye ni menshi, ndetse n'amajwi tuzayaguhundagazaho none kugeza inaha. Gusa niyo utahagera kubera ibibazo bya politike, amajwi tuzayaguhundagazaho kuri za ambasade zacu. Turi kumwe rero, bwana Barafinda, ibishyashya ujye ubutubwira. Ndetse ushobora no kudushyira kuri urubuga rwawe rw'ibyitwa ibitagenda neza mu Rwanda, maze Ibitagenda mu Rwanda, yego, ibitagenda mu Rwanda, maze tukajya dukurikirana ibiganiro byawe ugirana n'abandi ba buri munsi. Turi kumwe rero, ngaho ukora umuti. Sawa sawa, kankomeze mvugute umuti nkwakwanya impige umutima w'urushishi. Yego, birumvikana, kandi njishe n'imbogo, namaze kuyifata imbogo kweri kweri, nyijishe nyikamemo amata yayo. Amata y'imbogo niyo nshaka kuvuga, nyagaburire abicishijwe inzara na bwacya n'ubukene n'umukeno. Birumvikana, ni muri urwo rwego kankomeze nivugutira umuti w'Abanyarwanda w'igifute, politike ngari idasanzwe y'Abaruda. Musaza, ukore ndahasesekare, naze nk'uruhara kuna kurundi inyuma. Ab'i Buganda bambwira, aba Kenya, Tanzania, DRC, birumvikana, Burundi, Bujumbura, Nairobi, Mombasa, bose mubabwira aho muri Kenya. Yago ikivuru kiri maso, kiri imbere, kiraje mukitege, y'ikirori kidasanzwe. Yego, mwese mwese ku isi yose, ku migabane yose igize isi, inguni enye zose z'isi, politiki idasanzwe iraje. Abifuza kudufasha muri uru rugamba rwa demokarasi nziza kandi yihuse, kwandikisha no kwiyandikisha, mwese mwaduhamagara ku gasaraba 250 78 34 28 622, mugahita mutabara mufatirana.